Ngerero indirimbo ya Kiyovu indirimbo y'urucaca kabisa bagenda bayivuga iminyato bayivuga ibigwi muri studio za Radio Rwanda rero twishimiye kwa kimwebozi w'ikipe ya Kiyovu Sport ni bwana Mvukiye Juvenal president muraho neza na mahoro muraho namwe namoro na mahoro duhere ko kuvugana uri bwota masimbi ruho tubwira rwose akazi wari wagiyemo ubwo rero twishimiye kongera kwakira no muri studio za Radio Rwanda abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sportif muri rusange bari bategereje uyu mwanya mwiza kugira ngo bumve imigabo n'imigambi y'ikipe ya Kiyovu Sport hanyuma president mbere ko wenda twanzika reka ntangire nkubaza kuri iyi ntwaro nicyo kibazo cya mbere ahantu hose bagiye bibaza kuri iyi ntwaro ya Kiyovu Vladislav Koromishin izina riryoshye cyane abantu bazogeza umupira rwose bazaryoherwa ubu tugiye ko bigiye kongo tutangira no kwiga ikirusiya iyi ntwaro amakuru yatugeze no kwihageze mu masaha y'ijoro uyu mukinnyi yahageze uyu murusiya yageze muri Kiyovu ari Kigali nakoze njya ndamakunda cyane kera ko munyamutangaza ibintu nkibaza ninde muntu nabasha kubisubiza cyangwa kubyandikira ndabyumva nanjye nkicara nkaseka nkuko namwe muri guseka uyu mukinnyi koko ni umukinnyi wa Kiyovu Sport mu buryo bwemewe n'amategeko ariko mu buryo kugera hano Kigali ntago yari kuhagera abakinnyi bari mu karuhuko kuko twahaye abakinnyi akaruhuko k'iminsi itatu ni ukuvuga ngo azahagera kimwe n'abandi bavuye mu karuhuko bagiye gukina murakoze baracyari iwabo mu Burusiya baracyari iwabo ariko itikira ifite igihe azazira ubwo ni ukuvuga ngo shampiyona nongera gusubukurwa abakunzi ba Kiyovu n'abafite amatsiko yo kuzamubona bazamubona mu ikipe ya Kiyovu ni muri iki cyumweru bazamubona a president noneho reka dutangire tukubaza gato duhereye ku mwaka ushize w'imikino ikipe ya Kiyovu Sport hagiye havugwa byinshi cyane haba ari bamwe mu bakunzi bayo ndetse no mu bandi ba sportif muri rusange bavugaga bati Kiyovu yikuye amata ku munwa ku munsi wa nyuma muri journée za nyuma ibuze igikombe mu byukuri abantu bagiye bavuga byinshi zimwe mu mpamvu mwebwe nk'ubuyobozi muzi ukuri mwari kuri tere mwajyanye n'ikipe hirya no hino mu mikino igiye itandukanye mu by'ukuri twavuga ko impamvu nyamukuru yabayihe kugira ngo Kiyovu kire gikombe cyice mu myanya y'intoki ya urakoze kumbaje icyo kibazo ndagira ngo mu buryo bwo kugusubiza tubona mbahe umurongo w'ibyo nifuza ko tuza kuganiraho nuko hagiye havugwa byinshi muri shampiyona ishize cyane ariko nubwo havuzwe byinshi ari mwebwe ari n'abandi bose batandukanye bazi ukuri kw'ibyavugiye bivugwa kandi iyo shampiyona yararangiye uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri shampiyona yarangiye twa tugiye guha agaciro idafite kandi twatangiye indi shampiyona njyewe nifuza yuko ntagira icyo mbivugaho kuri shampiyona yarangiye ari mwebwe mufite byinshi muzi byavuzwe kuri shampiyona yarangiye ibyo byinshi byavuzwe dufite amasomo twabivanyemo ayo masomo twabivanyemo rero niyo nifuza yuko byibuze tuza kuganiraho kuri uyu mwaka w'amarushanwa ugiye gutangira unako watangiye cyane yuko namwe murabizi ko hari byinshi byahindutse cyane ibyo byinshi byahindutse rero biri mu amwe mu masomo twavanye muri shampiyona y'umwaka ushize kandi twifuza yuko byatugendekera neza dukurikije uko imyaka yagiye itangira umwaka wa mbere twatangiye duhatana amakipe agomba kumanuka umwaka wa kabiri turangira turi mu makipe ahatanira igikombe kugeza ku munsi wa nyuma rero umwaka wa gatatu niwe tugiye kuzamo kugira ngo tugaragaze byibuze
ko byibuze hari amakosa amwe tugenda dukosora umunsi kuwundi murakoze. Hanyuma Perezida uvuze amasomo mwakuye mu mwaka w'imikino ushize ndetse n'impinduka zabaye zimwe mu mpinduka zabaye muri ekipe ya Kiyovu harimo n'impinduka mu birebana n'abatoza cyangwa staff technique ekipe ya Kiyovu Sport haje umutoza mushya André Alain Lande uhuni umutoza mushya ekipe ya Kiyovu mu mpinduka kandi zabaye byanze bikunze umwaka w'imikino ushize ndugatangira byanze bikunze no mu bakinnyi harabagomba kwinjira harabagomba gusohoka ndagira ngo tubwire noneho kuri izi mpinduka mwakoze muri staff technique ekipe ya Kiyovu muzana uriya mutoza ufite inkomoko muri Congo mu gihugu cy'abaturanyi urabona ukurikije CV ukurikije profile afite intego mwamuhaye nizihe urabona ashobora kuzafasha Kiyovu noneho kuba yatwara kimwe wenda mu bikombe bikinirwa hanga mu Rwanda hanyuma urazana kutubwira ku bakinnyi abamaze kwinjira ndetse n'aba wenda n'abayisohotse ariko cyane cyane twibanda ko bamaze kwinjira reka duhere ku mutoza urakoze cyane reka duhere ku mutoza mbazi shimire by'umwihariko uko Kiyovu Sport yitwaye umwaka ushize umwaka ushize nkeka ko umwaka ushize w'amarushanwa bivuze umwaka ushize wenda yego umwaka ushize w'amarushanwa ndagira ngo nshimire cyane staff technique twari turi kumwe twarangizanyije umwaka ushize kubera ko akazi karatanzwe amakipe yarakubiswe atarakubiswe yarahababariye ibyo byose rero ni mu bigaragaza ko umwaka ushize twari duhari kandi twarigaragaza ibyo rero ntabwo ari ku bwa komite na komite ngira ngo nayo nyishimire yuko twabaye hamwe dukora ibishoboka byose kugira ngo ikipe ibe iri mu makipe ahatana kandi byaragaragaye ni ukuvuga ngo rero ntacyo nshinja staff technique ntacyo nshinja komite kuko twabaye hamwe staff technique yakoze ibyo agombaga gukora ariko ntitwatwara ibikombe nk'uko twari twabyiyemeje biba ngombwa yuko uyu mwaka rero dutangiye w'amarushanwa nk'uko bimbajije uti ku mutoza Alain Lande ese na staff ye mubona bazagera ku nshingano mwabahaye cyane cyane ko ari ikipe yifuza gutwara ibikombe ngira ngo mu makipe y'ubukombe ari hano mu Rwanda twe turi mu makipe amwe yarabimenyereye turi mu makipe amwe yifuza gutwara ibikombe nk'uko byari bisanzwe biri mu ntego zayo niyo mpamvu mwagiye mubona umwaka ku wundi umunsi ku wundi hari ibintu byinshi bigenda bihinduka ni muri urwo rwego na Kiyovu Sport rero umwaka ku wundi ibintu bigenda bihinduka umutoza rero ngira ngo twagiye tuganira n'abatoza benshi batandukanye ndetse na hano mwigeze kuma interview kuri ku mutoza mwari mwabonye ku ma social media ya Kiyovu Sport uretse wenda ko yuko ibindi mutagiye mubimenya ariko twaganiriye n'abatoza barenga icumi nuko ngo twabahaga ibyo Kiyovu Sport yifuza kugeraho cyane cyane ko yahoze ari ikipe y'ubukombe y'ikipe itwara ibikombe tukaba twarifuzaga rero ko yuko uko tugenda tugira ibyo tumenya tugira ibyo twunguka bitewe n'uko imyaka igenda kuko twifuzaga umutoza waza akaba ari muri programme zuzuye ijana ku ijana za Kiyovu Sport muri uko kuganira n'abatoza benshi batandukanye rero twaje guhitamo uriya mutoza André ko twaje gusanga ari uko ari we mutoza ushobora kuba yaza mu ntego zuzuye za Kiyovu Sport muri izo ntego zuzuye rero cyane cyane yuko Kiyovu Sport ni ikipe yifuza gutwara ibikombe ariko nanone ikaba ari ikipe idashaka kugira ngo ikomeze ishore amafaranga menshi ko turi mu myaka itatu ishize ntabwo nkeka ko ari ikipe y'abarashoye amafaranga menshi kurusha Kiyovu Sport ni ikipe ya Kiyovu Sport ishoye amafaranga menshi twashoye amafaranga menshi mu mwaka wa mbere twisanga turi mu makipe ahatanira kutamanuka
dusanga amafaranga menshi mu mwaka wa kabiri dusanga turi mu makipe ari guhatana igikombe ariko haburi inota rimwe ngo tugitware ubu rero uyu mwaka wa gatatu twashoye amafaranga areze y'umurengera kugira ngo byibuze ibyo twifuza tube twabigeraho ibyo rero twifuza kugira ngo mutabirengeje ingohe zanyu ngira ngo mumaze kubona amarekwita mu Kivu Sport yakoze hari icyo bishobora kuzababwira cyangwa kubabwira ngira ngo mu mwaka ushize w'amarushanwa twatakaje umukinnyi njye nkeka ko hari umukinnyi umwe ariwe Emmanuel Arnold Okwi niwe mukinnyi warashoje amasezerano yiwe ariko tumwifuza cyane tumuhana byinshi birenze ku byo yarasanzwe afata umwaka ushize w'amarushanwa ariko burya umuyo umukinnyi adafite amasezerano yawe cyangwa mutakiri kumwe ku buryo bwiza cyangwa ubundi buryo utegereza nyine igihe yaguha akuru kugira ngo agusinyire nokuvuga ngo ugerageza kubaha nyine amahitamo ye amahitamo ye rero narayubashye cyane cyane yuko ni umukinnyi twabaga turi kumwe ijana kurindi umunsi ku wundi twaravuganaga ariko amahitamo ye akambwira ko yifuza kugira ngo agaragare kuri hanze ya Afurika kugira ngo abone aho bafite agatubutse kuturusha nubwo natwe twamuhangaga agatubutse kisumbuyeho ari nabyo nkeka ko nta yindi kipe agatubutse twamuhaga yakamuha ibyo byose rero kuba twaramushakaga ni byagaragazaga yuko hari icyo twifuzaga muri ya umukinnyi twari dufite umwaka ushize ariko ntabwo nyuma yo kubona ko amahitamo ye yifuza byinshi birenzeho kandi akaba ari umukinnyi twari twifuzaga cyane ntabwo twashize amaboko mu mufuka kugira ngo niba tumubuze dutege agatuza kamenwe twagerageje gushaka abandi bakinnyi kandi bafite amazina kandi bafite icyo bashobora gukora ku buryo hari icyo bazatugaragariza muri uyu mwaka w'amarushanwa twatangiye kugira ngo mwabonye aho twazanye uriya mukinnyi Elisa Sexamo yego nawe ukomoka i Bugande ariko burya nubwo mutabivuga neza mu myaka ibiri ishize yari ku mugabane w'i Burayi muri Marita ngira ngo wenda sinzi niba statistike mwarageze kuzibona shampiyona Marita nayo ni shampiyona ikomeye ngira ngo Marita ni ku ruhande rw'Ubufaransa n'Ubutaliyani ni umukinnyi rero wagerageje kuhagera ariko kubera ibintu by'ibihe bya covid twari tugezemo nubwo akagaruka mu Bugande yagarutse muri Uganda rero mu gice cya kabiri cya shampiyona ariko ibikorwa bye birivugira kugira ngo bujya kubona rutahizamu ushobora gutsinza ibitego 36 muri sezo imwe n'imacyo zose zitandukanye ntabwo wamushidikanyaho abayovu rero aho bari hose bamwitege Elisa Sexamo ni umukinnyi rutahizamu twiteze ko abayovu tuzamubona mu bisubizo byinshi bitandukanye muri uyu mwaka w'amashanwa tugiye gutangira ariko nk'uko mwahoze mubivuga umutoza mushyashya duhura nawe twahuriye ku mugabane w'i Burayi ariko twa twatangiye ibiganiro nawe akiri muri Congo ngira ngo aho yashoreje ibikorwa bye yasanze ku mugabane w'i Burayi nawe turaganira twaganira nk'inshuro zirenga eshatu usanga ariwe mutoza byibuze ushobora kureponda ku bibazo byinshi Kivu Sport ifite kubera ko hari byinshi twifuza ko byakemuka bitewe n'umutoza waza akabyitwaramo neza akabasha kumva uwo mushinga ubona umushinga uzanye hano cyane ntabwo ari umushinga wo kuvuga ngo ikipe yakimeze gute murayibona murabibona ntanabibabwiye murabyibwira
ubona henshi hatandukanye nubwo wenda hari abavuga ibitari byanjye n'ukuri ariko ibyinshi biba biri mamwa bivuze umushinga rero twe dufite no kugira ngo tuzamure impano z'abana mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda ibyo rero iyo ubashe kubihuza n'umutoza bigenda neza anayo mpamvu ntabwo yatinze no kubitwereka nimuza kureba ku mukino waduhuje na Bugesera FC umukino ufungura shampiyona muraza gusanga muraza kubona nimero 9 umwana witwa Dennis mu mukino wacu kuva akiri muto wagerageje gukira muri deuxième division aza mu bamere bitere ba deuxième division umutoza yari amwishimiye rero abona ko afite akazoza katubivuge mu kirimi yego akaza mu kigo cy'abaturanye umwana agira ngo abujye akinyi biterenga 75 niba nta wenda ntibeshye ariko n'umwana ugaragaza impano y'umupira w'amaguru mu mutoza yabaye impressionné kubera uwo mukinyi yaravuze ati ntabwo narinzi ko ushobora kubona umwana umeze gutya ushobora gukora ibintu nk'ibi ngibi bityo ari mu bakinnyi nzabana nabo uyu mwaka ibyo ntabwo byahereje aho ahubwo nuko twa dufite n'abandi bana twagerageje kumuha uretse ko nawe azafata umwanya nk'umutoza tweretse umushinga ashobora kuzajya hasi hatandukanye akareba n'abandi bana ashobora kuzimbaza bityo akagenda bazamura mu cyiciro cya mbere dufite rero amasantire menshi twajya tuvanamo abo bana ngira ngo mwiribuka irushanwa ry'abana rya under 17 ryabereye i Rubavu yego dufitemo abana bagera kuri 5 abo bana babariwe rero muri santire yacu y'Indera dufite n'indi santire rero abandi bana bagenda bavamo y'Ikabuga dufite Karembure dufite Jabana dufite Kagugu dufite Kimisagara n'ukuvuga ngo umujyi wa Kigali wose dufite amasantire arenga 8 harimo abana biga umupira w'amaguru ibyo rero umutoza twamwiritse izo programme zose avuga ko azagenda zisura ariko kwikubitura tumuha abana 3 hari harimo uwitwa Olivier dukunda gutanzira ku kabugo ku kazi na kitwa Timbo ari muri defense centrale tumuha uwo mwana uwitwa Denis ngira ngo we mwaramubonye ko yatangiye kandi yakinnye neza tumuha ndetse n'undi wari kapiteni wa Gasabo FC muri deuxième division defense centrale nawe ngira ngo witwa Michel abo bose yarabishimiye n'ubu ngubu muri akaruhuko azafata umwanya agenda atera akajisho no ku yandi masantre byibuze ariyo abana dushobora kuzamura ubona agomba kubarebera mu irushanwa ryateguwe muri Tanzania bagomba koherezamo under 20 ariko kubera icyorezo cyaje gutera muri Tanzania byabaye ngombwa yuko tutohereza abo bana kugira ngo bataza kuhagira ibibazo ariko harimo ibisubizo byinshi Kiyovu Sport izagira muri uyu mwaka cyane yuko niho twifuza gushyira imbaraga muri imyaka iri imbere kuko tutifuza gukomeza gusohora amamiliyoni n'amamiliyoni ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze ya Afurika twifuza ko tuzana intwaro zigaragara ariko byibuze amayirima de base yaturutse iwacu muri Kiyovu Sport ari abanyarwanda hanyuma mbere ko tugaruka mu kanya gato cyane dusoza tugera n'icyo dusaba perezida ku butumwa wenda yagenera abakunzi b'ikipe ya Kiyovu muri rusange reka tubanze dutumike gato cyane dutumikira abadutumye isa ku buhanga bw'ibyuma hanyuma tugaruka mu kanya gato Basha guhamagara umunsi wose MTN kuri MTN kuwa gatatu kuwa gatandatu no ku cyumweru ndetse hagati ya saa 12 na saa 3 z'ijoro ku mafaranga 200 gusa nta mpungenge ko amayinite yawe arangira kanda akanyenyeri 140 akanyenyeri 2 urwego ugure MTN uburyohe
kuza kuvugisha shushu be amasana amasana message akose cyane rero isa kuwanga bwi ibyuma bwo reka noneho dutangire atwongere tubaze president noneho ikipe ya Kiyovu twumvisha amazina menshi cyane arimo abanyamahanga twumvishemo ba Baria Dinorodie twumvishemo uyu mu Rusiya Kromishin byukuri nandi mazina menshi cyane aremereye abo bahereza Sekisambu abo bakinnyi bose turababona champion ni yongera gusubukurwa bose araba bagize ikigali zo ntwaro ziremereye zije gutitiza umujyi nkuko ariyo mvugo ariyo iri gukoreshwa muri equipe ya Kiyovu president ya ngira ngo murakoze cyane uretse no gutitiza umujyi ahubwo tuzawurimbura ngira ngo ntago dukunda kujya mu bitangaza makuru cyane ngira ngo niwo muco twihaye muri Kiyovu Sport twifuza kugira ngo tubabwire ibiro twarangije gukoraho kubabwira ibyo tuzakora ngira ngo ndabashimira cyane yuko mwabyubashye ariko iyo ari ngombwa yuko mumbaza makuru ndayababwira ngira ngo nigeze gukurikira kantu Rigani yavuze igihe yakoraga statistique zibyatubayeho umwaka ushize none anavuga uko twitegura umwaka utaha hari amakipe nibyo koko umwaka ushize yazagaje kudukanira akaba adashaka kugera imbere ariko agakora urukuta azagasogi gasogi nayo monteze n'umuyobozi wabo nubwo hari abavuze ngo president agenda agize cyavuga kuri gasogi n'amagambo atangajwe ubwo wenda nabyo wenda yabivugaho ariko dekaze ko gasoreza yo nari nari ijambo rya Rigani hari icyo yabivuzeho ngira ngo muri rekiritema twagiye dukora twakoze rekiritema zifite zibabwira mwenshi benshi mwebwe abanyamakuru ndetse no kubyo Rigani yavugaga nagiye nkurikira amagambo ye cyane hari ibyo yavuze muzi yavuze rero nibyo koko twagiye tugorwa nibyo bintu ikipe kaze kadufunga gashaka igitego kakibura bikangunga ko tunganya iyo tunganyije amanota abiri abatakaye kandi umukeba yayabonye twebwe rero mu marekirizima twakoze ngira ngo iyo mwitegereza ukareba kuri uyu munyafurika y'epfo Riyadi Nordi ngira ngo abagiye bitegereza ibitego atsinda ni ibitego biri hafi y'urubuga biri kure cyane y'urubuga rw'amahina afite izo karitezisi zitandukanye twashakishije intwaro zishobora kuzashaka ibisubizo mu gihe ikipe iyo ariyo yose yihaye kujya kugarira ikaguma hariya ibyo ari byose urukuta tuzarusatura ndetse kandi si ibyo gusa twashatse n'abandi barutayizamu bagomba kudushakira ibisubizo byanze bikunze mu gihe mu ikipe tuzahura nayo yashatse gufunga ariho twazanaga uriya rutayizamu umugande Kisambu irisangira ngo nta byinshi namuvugaho murabindusha mwebwe mubizi umukinnyi ushobora gutsinda ibitego birenga 30 muri sezi imwe ntabwo abashakisha noneho tuzana rero muri politike twari dufite burya ntabwo ushobora kuzana umutoza mushyashya nawe ngo umuzane nawe ntagire ibyo akwempoza muri politike yiwe afata ibyo ufite abakinnyi beza ariko reka nanjye nzanemo udukerekesho twanjye tumubwira ko Kiyovu Sport ni brand nini ariko agomba kutuzana byibuze abakinnyi bagomba kuza gukora difference mu bakinnyi rero yarahuye nabo bagomba kuza gukora difference yaduhitemo bariya babiri aduhitira muri Afurika y'epfo mu gihe ibitego byanze inyuma ya sifasi uburyo washatse bwose tuzatugutsinda noneho n'imbere ya sifasi rero atuzanira uriya mu Rusiya ngira ngo nawe statistike zirivugira nkurikije uko naganiye n'umutoza yambwiye yuko uyu Vladislav aho yagiye akina hose yagiye aba mere bitere ngira ngo wenda nimuza gushaka statistike ziwe ndetse n'umwaka ushize niba yarabaye mebiteri muri deuxième division mu Burusiya
cyane cyane ko bo bariya ku mugabane w'Iburayi bafite aho badu size aho badu size ibyo se n'ibisubizo tuzanye muri Kivu Sport noneho no arahandi hano twaje gajegaga ngira ngo mwabonye ku ruhande rundi twazanye umukinye ngira ngo yatangiye no kubigaragaza uriya Cannavaro dukunda kwita Felicien ndetse tuzana n'undi wakinaga muri Marine uriya Fordoir nawe uri mu batuma ba myugaro batagira ibazo bitandukanye ngira ngo yaranabigaragaje kuri match ya Bugesera noneho tugerageza no kuzana aba defenseur central nababwiye umwe Gasabo nababwiye witwa Akim uriya DM nawe n'umwana wajye wigaragaza cyane kuva mu isonga noneho twadusanzwe dufite Timbo dufite Nabatsiri noneho tugerageza kugaragaza ko dufite ibisubizo byinshi bitandukanye muri departement zose zitandukanye haba hagati haba inyuma haba kipirada nangiye kabisa ikizwe ni jambo rimwe watanguhe butumwa ku bafana ba Kiyovu mu munota umwe niki bavuga ku ikipe ya Gasogi bavuga yuko yakunaniye amasogonda nka 30 ya murakoze cyane ngira ngo ntabwo navuga ku ikipe ya Gasogi ndabashimira ni ikipe ikomeye ni ikipe nayo iduhakaze gakomeye ariko ngira ngo mu makipe yagiye dutesha amanota ngira ngo mwabonye aho twatangiriye n'ibyo yahuye nabyo ngira ngo n'izindi zose zitege ku byo zizahura nabyo ntabwo nayivuga ibintu byinshi ari Gasogi ari Etoile de l'Est ari Bugesera zose mbega twagiye tunganya nazo bituma dutakaza amanota ubu ngubu ibisubizo byinshi birahari ndabizi neza ko zizahura n'akazi gakomeye.